so ni kimwe n'ibyo ngibyo ni sinzareka kubivuga bankubite ariko ngiye ntabwo nzareka kubivuga ntabwo ujya kumva abasaza biga barekarama subundi ko byari bitangiye ari Palomeris ibyo bijemo tukatubyibure turangiriza hano nabyemeshe rero bose pe gufasha aya mavuta yitwa nguki Palomeris aya mavuta yitwa Palomeris nutavuga izina ryayo ntabwo ikiganiro kiburanye yitwa Palomeris aya mavuta yitwa nguki Palomeris tubaye ikaze ku Ijuru Rito Family Show mwari mudukumbuye turi kumwe kandi natwe turakumbuye dusuhuza abakunzi bacu hirya no hino baba mu Rwanda no muri Amerika abo duheruka kuvugana ariko ko harimo abatwanze bavuze abadaheruka kutuvugisha akazi kaba kabaye kenshi inshingano turabyumva Burundi hirya no hino benshi dusigaye dufite abakunzi benshi iyo mutwandikiye mukatuvugisha mukadutera mukatuhankoraja biratunezeza cyane mujye mukomeza mu bikora mujye mukomeza mudukunde nyine mubibwire n'abandi nawe bwira inshuti zawe rero zisubscribe ibiganiro byiza tujye tubisangira so umusaya turaganira tubwire wantumije bo hari ikiganiro kindi turi buganireho ariko hari akantu nashakaga kubanza ko tuganira Dudu amanza mbere kaka aya mavuta abenshi muri mwebwe muyita ngo iki so nyabere aya mavuta abenshi muri mwebwe muyita ngo iki so impamvu nshaka kubivuga rero nabibwiye Dudayambwa atari gusa nk'ibyo bintu twageze mu mujyi numva arambwiye afata telefone ahamagara umuntu aramubaza ngo mufite Palomeris yewe ko narinzi uko yitwa je numva narinzi ko yitwa Kokobata avuze Palomeris ndavuga ni izina ryayo njye kubona mbona barayazanye nangije ndeba ukuntu handitseho Palomeris we no kuvuga ngira ngo ni nk'amavuta ava muri palmier cyangwa palmier yaryo ni mu Kinyarwanda n'umukindo ni nyari imikindo yego so bitangana ariko rero ibyo byo mwana ndamaze aya mavuta yitwa ngo iki anyavanye marongera ambwa ngo ni Palomeris ndambwira urabizi neza ko aya mavuta yitwa Palomeris ati ni Palomeris ndamubwira soma aho ngaho none ko yitwa nuba aracyarimo kungisha impaka ko amavuta yitwa Palomeris wenda ndaza kuyashyiraho ifoto murebe so uyu munsi rero hari ibintu byinshi bimeze nka Palomeris ya Dudu turi kujya tujya mu bihe aho tuvuga uburinganire bw'umugabo n'umugore aho umugabo n'umugore bafashanya mu nshingano aho dukeneye kuzamura umwana w'umukobwa akagera ku rugero rumwe n'urugero umuhungu ariho ariko hari abantu bibitsemo uko byahoze cyangwa umaze igihe kingana cy'uzi ko amavuta yitwa Palomeris wadunyemerera banze wenda abakunzi bacu nabo baraza kutubwira muri comment bamaze urango nabo bazi ko aya mavuta yitwa Palomeris urumva wambwiye ngo ushaka ko tubikora nk'ikiganiro none utangiye kuzanamo umwana w'umukobwa ngo n'umuhungu naze bihuriye na Palomeris njye nzi ko tugiye kuvuga ukuntu nzi kugiye kuvuga ukuntu nari maze iminsi kugura amavuta yandi wisigaga yandi ukaba warambwiye uti njye ndashaka Palomeris amavuta ya Kokobata
kuko narambwiye ukuntu ahumura ndagenda nkugurira cya kintu cy'igikoni ndabanza ngura cya kintu cy'igikotora ngishyira mu rugo ko nanzi ko ugikunda kandi ngikunda ariko nkakugura amavuta yawe isigaga ya Nivea ntabwo nari ko utayakunda nari ko ari byo bintu ugiye kuvuga uyu munsi ko wenda ko byibura nakuguriye amavuta ushaka wumva gushaka ngo ukunda gikunda ahumura ukunda iki none utagiye kuzana ngo ibintu by'umwana w'umukobwa bo utashaka ko nzana n'izindi story sasa bije yanumiye ntago nzi ikintu tugiye kuganira uyu munsi none ndumva tagiye kuzana ibintu ngo by'umuhungu n'umukobwa na Parumerisi ko nagiye gucanga twabivuganye abakunzi bacu n'izabacanga kurusha ariko ntago wambwiye ngo babishaka ko tubikoraho ikiganiro maze kuyavuga bo kamanze mvuge ku mavuta wamajije turi mu modoka muri sesherega amavuta yitwa Mbuki ndakubwira ngo yitwa Parumerisi unongo umunsi ngo ariko muzi ko utureba mubara ngo tubikoreho ikiganiro cyo nashaka kuvuga no kikiganiro ikintu kinunguye no kuri kuvuga ngo abakobwa n'abahungu bon kamanze mvuga amateka yanjye n'aya mavuta nyine ubushize naragutumye unzanira ajya muyita je nazanye igikotora yayo yita mu cyuma ya pomade yayo ko nyikunda pomade nanzi ko ari ukunda ukuntu aya niyo nashakaga bwa mbere na mbere numva aya mavuta nayumvise ni ibisanzwe tebe twarana nimaze n'imisi nakungurira Nivea mbere wangurira uramaze n'abagabo kandi yari nziza ariko numva nyine ntampumurira ariko kwa wayiguze unanize ko bishimiye Parumerisi rero iriya iyi ngiyi wagutuna kugura iyi ngiyi nayishimiye kwa ko dufitanye amateka amateka nayahereye kwa kuntu ihumura nka shokora bwa mbere nyimenye umuntu twarabanaga muri dortoir yazo nubwo twaraga muri chambrette nabaga nko muri 12 akaba nko muri 14 igitondo kimwe hambutse imbere ya chambrette ye umva impumuro nziza ndavuga umutipe yazanye shokora tu ngenda nzi uko ari shokora afite mu kabati mvugane kamwe n'umujyama ndava yampaye nsanga arimo kwisiga amavuta nkuramo ndihumuriza umva ayo mavuta ahumura neza igihe nabyibutse nkubwiye ngo unzanire kokobata unzanire gikotora aho kwa wayiguze nizo wayiguze nkareka kuyisiga gikotora rero nagiye kubwira ukuntu ayikunda nari nzi ko nayo ari ushaka marene wanjye ataritaba imana uko ridashira amado yarayikundaga cyane ndivyuka ko iyo nabaga ndiyo ari nko guhanagura nk'ibitenge bye nimugoroba akunda guhanagura ibitenge by'agayambara marene wanjye akunda gukenyera ibitenge yabaga manze niba yarayisigagamo niba yarabaga yarayisize byabaga bihumura ku bata iriya Parumerisi yo muri iki yabaga yayiteye mu gitondo ndayikunda nicyo kintu nyikundira mpumbiza nibuka iyo stand wango ngewe uwo mutipe nahise mbona ashobora kuba iwaba ari mu bakire ko nibwo bwa mbere nari nyumvise uretse ko nanjye ntabwo nisigaga ari mwendere nisigaga revo kandi revo nayo yari grife ariko kumva iyo mpumuro mu gitondo nkanyura inyuma yaho harimo kwisigira kugira ngo nkajyane so ubu ngubu n'uwango buri gitondo ndajya nkora umuhango wo kwiryoshya igenda mba ndi kwisiga ndamba ndimo kuzamuramo positive vibes mu gitondo so ngaruke rero ku mwana w'umukobwa oh merci beaucoup so maze gusobanura amavuta nyine wanguriye bwa mbere ntabwo rero yakunze ariko Nivea yo yari bo ariko ya niyo nashakaga kubera iyo mpamvu maze gusobanura bioderma cyangwa na bioderma nta gucanze aho rero n'umwana w'umukobwa n'uburinganire no gufashanya imirimo mu rugo n'ibiki maze igihe buri gihe nganira n'abantu b'abagabo twaganira nkabaze se muba mwumva bikwiye ko umugabo ajya gufasha umugore na koko umugabo afashanya n'umugore mu mirimo yo mu rugo ese umugabo yabyuka saa 8 z'ijoro umwana yicuye akaba yajya kumuhoza akaba yamukorera amata akamuha igihe umugore aryamye ananiwe abagabo benshi ngo kare ibyo bintu ntibibaho nukuvuga ngo kubera ko ariko byahoze urumva ibyo bintu ngo kuva no kubwa papa ngo nta mugabo wigeze wahindura umwana pampers ngo kuva no kubwa papa ngo nta mugabo wigeze yoza ibyo hari ibyo abantu bashyize mu mutwe nka Parumerisi yawe n'ubu ngubu mbikubwiye josisi uko n'ejo nuramuka umbwe ngo ugurire andi mavuta uzahamagara nuhamagara muri farumasi wabwira Parumerisi ntawe uzakora nyine azabwira ko ari Parumerisi kuko ari byo biri mu mutwe so ubwo na yango
ndacyari kwinjiramo neza mu ikiganiro ese katubaza kangu challenge shaka abagabo bajye boza ibyombo reka mbanze nanashimire Chief Operation Officer ko dusigaye dukora ibiganiro turi mu makacyaye kamwe hari abafana barabitubwiye ati mujye mu wakanye kamwe marimo evolution urana ko ibindi bigiye kuza ni kuri miti nkare sawa ngaho ngiye bimeze bite nashyizemo ubuki ndabizi itaye hataye mu buki ntabwo wakiteye acyo nawe okay ndashaka kubaza mu challenge kuvuga ngo niko byahoze ngo ese bagira ngo abagabo bajye boza ibyombo agomba tumye koza ibyombo igihe cyo nashaka kubabwira nuko uyu munsi hari ibintu byinshi birimo kutagenda neza mu ngo cyangwa mu kazi cyangwa mu buzima kubera ibyo umuntu yensitaye mu mutwe ngo niko byahoze ngo no muri Bibiliya bavuga ibi n'ibi muri Bibiliya hari ibyo banditse icyo gihe wenda uyu munsi bitakiri cyangwa bitajyanye na context turimo muri Bibiliya harimo abatambyi birirwaga mu kiliziya kuva kuwa mbere kugeza ku wundi wa mbere uyu munsi ntabakiramo kuvuga ngo muri Bibiliya handitsemo ngo ubwiza bw'umugore kwifuza k'umugore ngo biri ku mugabo sinimwe mukomeza kugendera ngo niko byahoze ngo niko Bibiliya byandika ngo niko Korani byandika hari ibyo uzaba uri kwima umugore wawe cyangwa umugabo wawe kwifuza k'umugore biri ku mugabo no kuvuga ibyifuzo by'umugore byose bigomba guhazwa n'umugabo niba akeneye amavuta ni umugabo minerivare ni umugabo kotegisi ni umugabo makiyaje ni umugabo agaherena ni umugabo urebye uko Bibiliya bivuga ubundi ntiwagombye ujya no ku kazi uyu munsi rero niba ujya ku kazi ibyo bintu wagombye kubyigurira cyangwa ngewe umugabo niba numva bindemereye bikaba bimaze kuba byinshi nagombye kugufasha kubona uburyo bwinjiza amafaranga kugira ngo tugire kugira ngo dufashanye ariko husband is the provider umva kandi nibyo ngibyo mba ndi kwanga iyo mudushyizeho uwo mu bwoko ngo turi provider nzishyura minerivare nishyura lipstick nishyura bya bintu musigana bitwumva tiro nge wango kreyo ngure kreyo ngure tiro ngura amaherena arewe hanyuma nshaka inzu niba ari ukodesha niba ari ibiki hanyuma uwo nanjye nkora imirimo yo mu rugo harimo no kubyara umwe babiri batatu bane batanu uko iminwa yo kugaburira yongera ngewe ndi umwe mfite amaboko abiri n'umutwe umwe ngo nuko akora ko byahoze ukora ko byahozwe byitwa Parumerisi dukomeze tuvugire Parumerisi ntabwo mbere ko byakundaga byarakundaga kubera yuko mpereye primaire ya mbere none uno muri maternelle kwa Kanyaburega amafaranga nishyuye minerivare kuva kwa Kanyaburega kugeza ndangize secondaire 98 yose hamwe minerivare ni 180 uyu munsi bobo yishyura ngahe ku gihembwe kimwe 250 nese urumva ibyo bintu byahura nyine muri Parumerisi iyo ngiyo nyine byahozeho bikiri Parumerisi ngiye nishyuraga 7 kuri fa ku gihembwe hongeraho nka 2 byo kurya uyu munsi uraho ngaho ngo byahoze byitwa Parumerisi ngo byahoze ngo abagore badakora hanyuma ngo bizavamo kana n'abambere bagomba kubyumva ntago ari abagore n'abagabo ako nyine bagenzi ndabyumva cyane ngo nayo narabyumva kandi ari bifitiye inyungu abagabo rero bari bujye koza ibyombo sheza bizi twumvikane ntago mvuze ngo abagabo bajye koza ibyombo ejo unajya kubyoza umukozi ari kugira ngo ariko nko kubyutsa abana kujyana mu yes kubyutsa abagabo bagenzi banjye bambare babyumva muri babiri umugabo n'umugore ibyo mwaba mukora byose aho mwaba mukora hose nushaka ubura ambasaderi nushaka ubura ministiri nushaka ubura depite ufite umwana uri munsi y'imyaka 12 akabyutswa n'umukozi ari ikiganiro ndimo gutegura bankubite ariko ngiye ntabwo nzareka kubivuga ntabwo ujya kumva abasaza birirwa barekarama ko n'abandi babimbwiye ejo bundi abantu bambwiye ngo n'abantu basuye bano basaza bo mu bigo nyine ibigo birera abasaza ariko bari kombyita ni muri projet tubamo ni projet dufitanye na dufite
y'abajene b'abaskuti bita ku basaza. Abasaza ngo bararekarama bati twabuze abana bacu, bo turanabyumva rwose bari busy, ariko se nabuzukuru bareka kuza kudusura. Ubwo umubyeyi ari ndi hano, ndi director, ndi CEO nk'uko nsigaye ndi CEO wa Youth for Youth, nawe ukaba uri CEO. Kubera ko turi busy cyane, papa tukamufata tukamujyana mu kigo kiri nk'Inyanza, ukishyura byose, minervale n'ibiki byose. So uyu munsi Imana izamfasha ringikije n'iki umwana umubyeyi niwe twohereje nyine abasaza n'abasaza bari mu bigo. Uyu munsi niba uri depite, niba uri minisitiri, umenye yuko umwana wawe nawe uri kumwishyura amashuri ari kwiga, wenda ntazaba minisitiri ariko ashobora kuzaba umucuruzi ukomeye. Niba uyu munsi utamuha umwanya, situation turimo uyu munsi, abana bacu uko bameze niko natwe tuzaba tumeze turi abasaza. Iyo shama hindukiye akambwira agatangira kumbwira ibintu ngiye nakwita ngo ba muri iyi si y'ubu ngubu y'amafaranga twakwita ngo no kuvuga ubusa, atangiye kubwira ku ishuri hari ameze, ukanga kubyumva kubera ko uri gushaka amafaranga sinza mu miliyoni cyo tuba tuzayakoresha. Uzirikana yuko ku myaka 80 ubwenge bw'umuntu w'imyaka 80 ntabwo waba uri kure cyane y'ubwo umwana w'imyaka 6. Izo nkuru shama ari kumbwira uyu munsi nkanga kuzumva, ukeneye kuzimubwira. Icyo gihe nzaba nkeneye wo nzibwira, kandi nta muntu n'umwe uzaba mfitiye umwanya. Wakabaye mfitiye umwanya ni umwana wanjye uyu munsi nahaye umwanya ari kumbwira amafuti yabaye ku ishuri, abanoshanye, abaje bambaye wenda amakabutura, abayanyaye. Ku muntu w'umucuruzi rwose uri kwibara muri chiffre d'affaires ya miliyoni 500, kumva inkuru y'umwana waje yanyaye mu ikabutura ni ubusa. Ariko ikizere biho umwana avuga ngo iyo mfite ikintu nshaka kuvuga mu rugo bantega amatwi, bituma noneho igihe cyo kuvuga ibizima no kuvuga projet ku ishuri no kujya gukora expose cyumva yize. Turi kumwe mu mwanya ngo turi kwirukana ku mafaranga, kubera ko niko byahoze. Abagabo bose bashaka amafaranga ntibaruhuka, mbese biracyari muri Parumeris. Kibazo hari igihe bizagera muri Palmaze tutakibaje kubigaruka. Uraho umugabo rwose urangije akazi kwakoze, ari umugabo twabiganiriye dukorana wenda ikiganiro ndaza kukimwohereza mubwire ko ari we narindi mo no we supporting iki. Barakubwira ngo ntabwo nshobora kujya kubyutsa abana ngo mbandike pantalisi ngo nese ngo umugore abari hanga none se umugore wawe mwabyukanye mu gitondo saa 10 hari n'igihe aba yabyutse nanjye ndagusapotinga, hajya aba yabyutse cyane nk'umugore ukibyara. Umwe mu gatwe turi kumwe aravuga ngo uyu umuntu akibyara ngo bakeneye ngo abari muri congé de maternité y'amezi 3. Ndavuga no reka amezi 3 tuyarangize tugere ku mezi 6. Undi mwana w'amezi 6 ababyuka nijoro ashaka amata yinyaye, ashaka guhindurwa pampers n'ibindi. N'umwaka umwe n'igicari cyawe cyane kujya kuri toilette kugeza kuri ibi kuri toilette mu gicuku, ugasanga wa mugani cire ntangiye kumva, ugasanga wa mugani byose ni umudamu, byose ni umudamu, byose ariko se sheri nyine ko nshinye ko wanumiye ko numva ari sijura. Uruko mu byo bintu bishobora gupfa guhinduka wa mugani. Ndabizi dore ndabizi ejo nuhamagara na wenda n'umuntu uri kumubwira uko ibyo twarimeje ukavuga bahuze ko ejo nashatse Parume, ntabwo uzavuga Parumazi, uzavuga Parumeris. So ni kimwe n'ibyo ngibyo, sinzareka kubivuga. Mushize haraho twari turi mu kabaro, umugabo arambwira ati ibintu wowe wiri kuvuga wowe ubona utaduteza abagore n'ibiki. Nzabivuga nongere mbivuge kugeza igihe Parumeris izahinduka Parumazi. akantu mpita numva na supporting abyo cyane, guha abana umwanya ababyeyi bombi atari umubyeyi umwe, bituma abana babakurana urwo rukundo bakagirana iyo bond n'ababyeyi ku buryo no mu gukurira wa mugani bazabajyana muri bya bigo by'abasaza. Nari sheri kuvuze ngo hari abasaza bari mu bigo ubu ngubu no kubera ko abatagiranye bond n'abana babo bizimo abashaje ubu ngubu nuko bo nyine nabakera.
rishirika mubaze wenda mu Rwanda habagiye habamo n'amateka hari n'igihe usanga umuntu ageze kuri myaka 80 abana be wenda n'abahari barapfuye cyangwa se bari hanze imiryango abantu barapfuye muri jenoside n'ibiki byose ariko twebwe igihe cyacu nikigera mvuga ko jewe mva nasezerana numva mfite isezerano ko nzageza kuri 80 mu igihe cyacu tuzagera muri 80 abo uyu munsi bari kubikora nta mpamvu bahawe ubwo ngo abo uyu munsi nyine ko yakora ko byahoze bivugwa yuko umugabo akora akazi kenshi kugira ngo yinjize none uyu munsi n'umugore aragenda bakareba gusubiza umusaza ari kumwe n'umukozi wenda mu rugo bakamushyira kandi bona nubwo nabakundana ko nabyo bari bazi ariko uyu munsi umuntu uzaba yarumvise iki kiganiro umwana we akajya abyutswa n'umukozi kandi ahari aryamye aravuga utavuga ko babajyana muri internet bakajya kwiga babaye mu Rwanda barabiciye kira cyemezo cyarambyoye we kizi gufata umwana w'imyaka 7 ukamujyana muri internet mu kindi gihugu nazi ngo niho bayibonye kugira ngo ubashe kwikonsantra ubashe gukora inshingano inshingano ntwazikora unasushaka kumbwira ko dukora nabi impamvu rega abantu benshi babyemera bakibyarira ahubwo aho ngaho nagukunda cyane niba udafite umwanya wo kubabyara wo kubitaho bakajya ujye ubona abo tujya tubona turi mu muhanda tujya ubundi ko byari bitangiye ari paromerisi ibyo bijemo tukatubyibure uyashira kugira ngo byara abana umukozi ajya byuka mukurura muri gukurura bari mu twaga dukina tukira abana tukazirika ijerekani undi mwana akicaramo ukagenda ukurura nibutse histoire nigeze kubona kuri yavuze ko Facebook yarisoko cy'umuntu kiho histoire y'umukozi yabonye afite umwana n'umwana ngo ari yikozeho pipi cyangwa kaka umwana ngo umukozi ari kumukurubangana ari kurira bari kumumwaza abandi bana mu muhanda abandi bana umukozi nawe akajyamo nawe bari kumumwaza kandi avuye sinandi kukubwira ko muri icyo kiganiro twagiranye byarambabaje we rero umva ibyo dukorerwa n'abana cyangwa wenda simbizi ngewe ibyo dukorerwa nibyo bishepinga abo tuzabaho bikagarukana none akaba ibyo dukora niba nyine wari uri busy ku buryo umwana yitabwaho n'umukozi we n'umwana wawe ko wamuhaye amashuri meza ko wari gukora ibyo bifaranga byinshi we ntazagushyira mu rugo ngo aguhe abakozi kuko zashaka ko baguha keya ziri profession akohereza mu kigo kirera abasaza ariko wenda nawe uzaba wifashije atari ukeneye kohereza umwana wawe kurira shiri mva nkubwire iyo umaze kugera muri iyo myaka 80 cyane nkatwe tuba warakoze cyane utekereza umeze nk'akabebe muganga wenyine muganga na jije na noteri wa famille bafata icyemezo bakandika ngo uyu muntu ntabwo gusa filime si ikinamico nyine bakina ibibaho bakandika ngo uyu muntu ntabwo gifite capacité yo kugira ngo uteye kujera imitungo byiza rero katumushyire muri oruferina si oruferina y'abasaza yitwa ni nka VA na wenda so bose rero babyeyi nimwitwaze ngo byitwaga paromerisi nimwitwaze ngo nta mugabo wafatanyaga n'umugore ikindi kintu abagabo dukunda kuvuga nanjye nyancikwa nkabivuga ntabwo umugabo urimo koza abana be aba ari gufasha umugore abo bana hari n'umwe wavanye wanyu oya waje nta n'umwe ufite ni gute njya koza abana banjye na Dudu nkavuga ngo arimo kumfasha ni gute mbabyutsa mu gitondo najya gutera imyenda ipasi kandi ibyo byo ndabikora gutera ipasi se y'imyenda y'abana nyine bifuza yo irariteguye hari igihe nyine dusanga wenda bateguye nk'utariho nk'igipesi umwe ashaka undi vuba vuba nka hoteli umureraga nta muntu uzakuseka ngo umugabo wawe atera ipasi kuri kubihakana ariko ngewe nzi ko nabyanga nta no kugira nabikora wenda nshaka rero nabikoze rero numva ngize so mwegomeza kwitwaza ko byitwaga paromerisi ngo papa ntiyakoraga ibi iki gihe kiraguye iki gihe kirimo demande nyinshi abana bacu baradukeneye kurusha uko badata twari tubakeneye n'abagore barabakeneye n'abagore baradukeneye so urebye ni nka support uvuze nanjye rwanda support abagore barayikeneye not only ngo bibe akazi kacu gusa ahubwo kabe n'akazi donc yaba mu byo kurera abana yaba mu byo nese umugabo yabaza n'ibyo guteka okay tugabana inshingano nabyumvise tugabana inshingano ariko zose ntizihari umugore ngiye n'icyo ndi kwa kaza murabo ariko niba nakuraho ko muba provider
Oya, providers nabyo mugomba nabyo biri muri Palmeris. Kuki semba provider ngiye nyine ufite masters nanjye mfite. Niba uri lisansi, niba uri maniste nanjye ndi maniste. Kuki umva ndanyemo component y'uburinganire. Ntugomba kuringanira. Nese ejo ntabwo bazumva uzavuga. Abagore bajya mu nzego z'ubuyobozi. Sinaye mu nzego z'ubuyobozi nuko afite ubushobozi. Niba afite ubushobozi kuki mba provider ngiye. Ni nabyo bisitigaye bituma abagabo bamera imvi hakiri kare domure. Ibyo bituma abagabo basigaye bacanganya ikigo kubera ko baba musaba ibya bintu byose navuze. Ikiganiro nzakora ko bizera kandi ngiye urabizi cyo uri mu feministe amunot. Okay, reka tuba turacyaho tubanze twumvikana ibyo tuzavuga ubutaha ndumva atangiye kubigira bire. Turangiriza hano nabyemeshe rero. Rwose pe gufatanya aya mavuta yitwa nguki? Yitwa Palmeris. Aya mavuta yitwa nguki? Palmeris. Nutavuga izina ryayo ntabwo ikiganiro kibura. Yitwa Palmeris. Aya mavuta yitwa nguki? Palmeris. Yitwa nguki aya mavuta? Yitwa Palmeris. Ni gutya bigoye guhindura abagabo bumva hari ibintu biri muri Bibiliya no muri Korani, ariko ngewe n'abandi bagabo bakeya babyiyemeje tuzabigeraho. Mukomeze mugire ibihe byiza. Abatarakanda subscribe mubanze hano mukande. Naho ubutaha urabacanye. Reka tujye mu kindi kiganiro. Ntubacanze. Yawo bicanze nyine biratuma tangira kwibaza. Batubwire muri comment uko bimeze. Batubwire nabo uko babyumva. Ese kuko abagani dukomeza tubyite Palmeris cyangwa bibe Palmers. Abagabo n'abagore bafatanye urundi hajye wowe ubundi subject yari yiye. Ubundi intego y'ikiganiro yari yiye. Yari yo kuvuga ngo bigomba guhinduka. Ntabwo amavuta ari Palmeris ni Palmers. Ntabwo tuzakomeza kugendera ku byo Yona yanditse na Aburahamu. Bibiliya se ibyo basogokuru bakoze. Bibiliya iveho. So amavuta ntago akiri Palmeris agomba guhinduka Palmers. Amazina y'ibintu mukabyita amazina yabo. Hari abantu rero bitwaza ngo ntago nigeze mbona sogokuru atera pasi, ngo ntago nigeze mbona sogokuru yita ku bana, ngo nta mugabo wo kubyuka saa 8 z'ijoro ngo ajye guhoza umwana. Babyuke babikora bafatanye nawe gukarabya umwana uzi gukora ka massage ko biba biryoshye. Cyenda nabikunda mbona ari byiza. Sheje arya kumura massage ya papa Nasi ndashaka nkora n'igihe bakaraje n'uswambwiye ngo papa niwe nkora byose. Ngabibaze buriya yazatinyuka akakira mu kigo muri oruferi naye basaza. Ntabwo yabinkora. Oya bagage emotionnelle baba bayifite y'abana bagirirwa urukundo n'ababyeyi bombi. Urebye byari ibyo ngibyo. So abafite Palmeris mu mutwe mutangire muhindure mushyire mu Palmers kuko ahantu turi kugana ni heza ariko birasaba abantu bazahindura software. Tukabifatanya. So upgrade. Ibihe byiza turabakunda. Cyane.